Karibu nanone ku Gasusuruko TV, urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Uyu munsi igihe tugiye gukorana nitwa Josiane Iradukunda, mumenyereye mu biganiro nk'ibi ngibi byo guteka ndetse n'ibindi by'ubugeni cyangwa se ubukorikori, sinzi buri yose yagira uko abyita. Uyu munsi nanone nabageneye ikiganiro cy'ivaze cy'uburyo ushobora gukoramo ivaze, ariko noneho ntabwo ari ivaze turi buze gukora, ahubwo ni igice cy'uburyo twakozemo ivaze. Nambasaba imbabazi ko hari abantu bavuze ko batabibonye neza kubera kwihuta, ariko noneho turagerageza kubereka bigenda gakeya kugira ngo nawe ube wabyikorera muri ya gahunda y'uko nta mwenda ugomba guta cyangwa se ikintu gishaje ngo gitakare. Niyo mpamvu uyu munsi nashatse kubakorera agatablete, murakabona imbere yanjye, ukaba ushobora kuba wafata wa mwenda wawe noneho kugira ngo ube ufite umwenda ujye kugura n'intebe. Oya, ahubwo ufate wa mwenda wawe ube wawubyazamo intebe. Nicyo tugiye gukora, reka dutangire. Murabona iyi ni ishuka yamaze kwangirika, murabibona nk'uko mubibona ahangaha, ishuka yamaze kwangirika. Tugiye noneho kuyikoramo agatablete ahangaha, noneho turakata tugendeye uko agatablete kangana. Ubwo turahera ahangaha hacitse. Nkwibutsa ko ubaye uri mu rugo ufite imyenda myinshi yapfuye cyangwa se ubona ko yamaze kwangirika, ubona nta kanya ufite cyangwa se hari uburyo utabisobanukirwa neza kubikora, wampamagara kuri nimero iri aho hasi, noneho njyewe nkaza nkabikwerekera ku buryo n'ubutaha wajya ubyikorera. Ari amacupa y'amazi avamo umutako mwiza wo ku meza, ari imyenda ishaje, hari icyo wayikoresha, buri kimwe cyose yemu na tijikoto munakoresha mu matwi, ushobora kuyikoramo ikindi kintu. Byose nzagenda mbibereka kugira ngo tunihangire n'umurimo, ibyo ni byiza, ushobora kubikora kandi bikagira icyo bigufasha. Tugiye gukata turinganize ku meza. Urakuraho kano kuko urabona umubiri w'ahangaha n'aka ngaka ko karakubiranyije, ntago byagendeka neza, ahubwo turagerageza kugakuraho. Iyi ni sima ngiye kuvanga, kandi noneho kubera ko uruhu rw'ishuka yacu nk'uko muyibona ruroroshye, birasaba ngo tuze gukoresha sima itari amazi cyane, ahubwo isa nk'ikomeyemo kugira ngo tuzabone umusaruro mwiza nk'uko tuwifuza. Tugiye gukoresha utu duplastiki. Kubera ko ari tablete kandi dukeneye ko sima iba yumye neza neza, kuko tuzanayicaraho murebe ko ikomeye, kuko ari intebe wakwizera cyangwa se wakoresha nawe uramutse ubishaka kuyikoresha. Tuzategereza amasaha 24, ubwo ikaba yumye neza nta kibazo. Apana noneho gutegereza amasaha 12, ya amasaha 24 ubwo ni umunsi wose, noneho umuntu akaza kubereka uko byarangiye bimeze.
urabona ko intebe yacu ndatekereza naberetse ihagaze ngiye noneho gutangira gusiga yarumye nari nyicuritse gutya kugira ngo ntangire kuyisiga kuko ibara ndi busige hano ritandukanye n'ibara ndi busige hano nanone mu mpande mbibutsa ko ushobora kuyigira nk'ivaze cyangwa ukayigira nk'intebe icyakorohera cyangwa icyo wabona ari cyiza ariko twebwe tuyikora twayikoze nk'ugiye gukora agatablete tugiye gushyiraho iyi scotch kugira ngo itandukanye amabara yacu uko turaba dushaka uko amera urabona ko intebe yacu twayisize yarangiye banayicayeho imeze fresh irakomeye ariko ushatse wayigira ivase cyangwa se ukayigira agatebe wakwicaraho muri jardin uri kwifatira nk'akantu aribi rero mwakoze kubana natwe wowe utarakanda subscribe uyikande kandi ibiganiro byiza biracyari imbere amavase amasutable ameza byose tuzagenda tubibagezaho kandi mukomeze kuduha ibitekerezo byanyu ni ingirakamaro kuri twebwe intebe murabona turayirangije rero imana ikomeze kubarindaho muri hose bayi na rijotiyani iradukunda.